icyemezo cyo gusaba imitwe yose yitwaje intwaro ikorera mu burasazuba bwa repubulika iharanira demokarasi ya kongo kureka imirwano cyafatiwe mu nama y'abakuru b'ibihugu bigize uyu muryango yabereye mu biro by'umukuru w'igihugu cya kenya inayirobi ku wa kane w’iki cyumweru nyuma y'ibi biganiro abakuru bafashe umwanzuro usa imitwe yitwaje intwaro y'abanyekongo kurambika hasi intwaro ikayoboka ibiganiro by'amahoro na leta y'iki gihugu naho imitwe ikomoka hanze yacyo yo itegekwa kurambika hasi intwaro abagize bagasubira mu bihugu bakomokamo aha kandi hemejwe ko iyi mitwe niramuka yanze ibi byose isabwa ibi bihugu bizohereza muri kongo umutwe w'ingabo zihuriweho maze ukarandura iyi mitwe abasesengura politiki y'akarere babona umwanzuro nk'uyu ari imwe mu mbuto zo kwinjira kwa kongo muri uyu muryango kuri ubu ugizwe n'ibihugu birindwi b'inyamuryango john mugabo asesengura politiki y'akarere nta buryo ibihugu byari bifite mu buzima bwafatwe bwafata ibyemezo bya gihugu ariko ubungubu kuva drc ari umunyamuryango ni amahirwe akomeye urabona ko yanahise yihutisha ingamba nk'izi ngizi zari zaratekerejwe ariko zidafite uburyo zafungurirwa ambasaderi joseph Mutaboba inari muri politike asanga umwanzuro nk'uyu kujya mu bikorwa ukagera no ku ntego ari umusaruro w'ubushake bwa perezida felix chisec ubwe akomeje kugaragaza kuva perezida kabira avuye ku butegetsi perezida chisec ajeho hari icyahindutse no mu myitwarire no mu myitwarire no mu myitwarire no mu myitwarire byerekana ko ikintu cyitwa umutekano ku mutima niba ubungubu agize n'izindi mpamvu zo kujya mu muryango mugari wa east african community biramutiza mbese biramuha ingufu zerekana ko afite bwa ushake bwo gusubiza ikibazo mu buryo bwaguye imyanzuro nk'iyi izana ibisubizo by'ibibazo ibihugu binyamuryango bya east african community bifite ambasaderi joseph mutaboba agaragaza ko ari igihamya kiganisha ku kugera ku ntego k'uyu muryango gusa hari ibisabwa ndabyemura kugana ku butsinzi ariko ntabwo bihagije bagomba no kubishaka n'ikintu bavuze natange iyo mvuga urumva ko igihe abakuru b'ibihugu bose bicaye hamwe bakavuga bati uyu muti tubona ni uyu nguyu niba uno muti usharira bagomba kuwunywa kugira ngo ikibazo gikemuke uburasazuba bwa kongo ubu havugwa imitwe irwanya leta z'ibihugu bituranye nayo nk'uburundi na uganda ndetse n'umutwe w'iterabwoba wa fdrl ugizwe n'abasize bakoze jenoside yakorewe abatutsi mu mwaka w99944 mu rwanda kuba iyi mitwe yiyita ko ikomoka mu bihugu n'ubundi bihuriye na kongo mu muryango wa east african community abasesengura babyerekana nk'ibizazana ahazaza hatekanye muri kongo ndetse n'akarere muri rusange birashoboka cyane kubera yuko uh, ibihugu iyo mitwe wavuga ko uh, ibangamiye nibyo biri bigize uh, iki gikorwa cyo gushaka amahoro muri kare, kano karere nubwo ngo biroroshye cyane kandi ngabo zizaba uh, ziri hariya cyangwa se zzajya zzoherezwa hariya nizisangiwe n'ubundi na member state cyangwa se n'ibihugu bigize no muryango wa, wa, wa east african community iyi nama yabereye nairobi mu murwa mukuru wa kenya yitabiriwe na ministiri ubanyi n'amahanga w'u rwanda dr vincent biruta wari uhagarariye perezida wa repubulika paul kagame fiston felix abineza ikigali